data abo twari kumwe none tubonanye turi bazima turashimi imana kuri uyu munsi turashimi imana yaturinze yarinze bene data abo twari kumwe none tubonanye turi bazima ni byiza kubona abana b'Imana bateranye kandi bakundana umwuka w'Imana ari ubakunda bazengurutse umucyo w'ijuru ni byiza kubona abana b'Imana bateranye kandi bakundana umwuka w'Imana ari ubakunda bazengurutswe umucyo w'ijuru nitwa Ezra Nkubana ndetse nababwira ko ari jye muntu wagize amahirwe ya mbere yo kumenya piko mu Rwanda niko bimeze kuko icyo gihe nabonanye na pasiteri mu mwaka w'2006 tumubwira ko dukene ibyo twamubwiraga byari ibi byose bidahari twamubwiraga ivujo tumubwira umuhanda tumubwira amazi tumubwira amashanyarazi ibyo byose tukavuga ko tubikeneye aza kutubwira ati rero iyo umuntu akemura ikibazo ntabwo ahera ku bibazo byose ahubwo ahera ku kibazo kimwe cy'ingutu gikomeye kurusha ibindi ubwo yinjiye muri ya modoka ye azana akantu k'agataburo bya bibazo byose arabyandika maze kubyandika tugenda dukora ikintu majorite kuri buri kintu ivuriro rero ryabanje gutsinda rero n'ubu haba kiri mu icuraburindi bivuze ko twatangiriye aha hose ari ishyamba ntabwo byaba ibiti biteye aha hose byabaga ari ibihuru ahari ibihuru imihanda bitwara nyabagendwa byari amabuye n'imodoka ya pasiteri nabwo ari kuhagera byabaga ari ibibazo nuko abaga ari imodoka ikomeye nkeka ko iyo tudahura na piko ni ibibazo sinzi igihe gahunda ya leta ari kutugereraho ariko kuri twebwe mba mbona bikiri kure njye numva hari n'abandi mu Rwanda usanga barira ngo nta mazi ngo nta mashanyarazi birashimisha kuko iyo niyo naba mvuye ahangaha nkagera ahandi usanga abantu bambaza bati mwabikoze mute kugira ngo mubashe kubaka ivuriro muri abaturage ugasanga abantu benshi baba bashaka kunyigiraho kandi ngira ngo aho tumariye kumenya piko nk'uko twayimenye mbere twagiye tuyimenyekanisha n'ahandi tukagenda tukigisha usanga rero abantu baba badukeneye kenshi kugira ngo tubigishe ibyo nabyo biradushimisha tutazi kuvugana n'abayobozi tutazi gutanga raporo ibyo piko iratujijura tumenya kuvugana n'abayobozi turajijuka tumenya gutanga raporo turatinyuka dukora wani tuwane tubona twaba dufite ikibazo cyo kutagera aho kuba ubwo bamwe bagiye i Muhanga kwiga kubumba amategura abigisha abandi twubakira abanyamuryango ikindi cyiza kuba ufite umuntu adafite aho kuba ukaba yahabona nabyo byaradushimishije cyane kuko piko ni umuryango mwiza batubwiye ukuntu yatangiye itangizwa n'umuntu umwe none imaze gukwira ku isi hose kandi piko ni umubyeyi wacu urabona nk'ibyiza yaduhaye kudufasha nko kubaka ino nzu dukoreramo kudufasha yatanura kandi na n'ubu hari ibyo tukikeneyeho nk'ubu twabaga dukeneye nko kudufasha kubaka inzu tuzajya ducururizamo naho dukorera inama kudufasha kubaka tuwarete zigezweho z'icyitegererezo no kudufasha kubona parikingi aho umuntu yajya aparika na bingaro urumva piko ni umubyeyi wacu tugomba kuyikunda
tukayitoza n'abana bacu n'inshuti zacu. Muranga Janete, nkorera muri koperative dutera imbere. Intego yacu dufite intumbero dufite ni yo kubaka sale. Yaragihinduye. Njye ntarajya muri koperative nta n'ubushobozi n'ubumenyi niyumvagamo. Nabaga meze nk'uri mu bwigunge numvaga ko ubuzima bwanjye bugarukiye aho. Ariko aho nagiriye muri koperative maze kubona ko ubuzima bwanjye atari aho bugarukiye, ahubwo bushobora no kwaguka bukaba bugari. Naba nkimeze nka babandi batari bayimenya batayizi. Naba ntacyoga, naba ntacyo nyifite imyumvire ya kera, ariko piko yankuyemo imyumvire yo guhora nisuzuguye kandi ndi umumaro. Ariko piko aho yaziye iratwigisha, itwereka ko buri wese afite yifitemo ubushobozi. Twishyize hamwe, tumaze kwishyira hamwe, tumaze kwiga, tumaze kumenya, ibitekerezo biraguka. Bimaze kwaguka twikorera n'akantu kagaragara kandi keza kari gashimishije twari dukeneye aho turi. Twubatse umusarane mwiza, ntawe twagiraga ubwo abandi babafungiraga. Twebwe ubu ngubu rwose umusarane wacu aho dutuye ni intangarugero, kuko isuku n'isukura ni ibintu bimeze neza aho ngaho turi. Ikintu byadufashijeho ubwo nubwo abana bigaga natwe duhinga ntitwagiraga ivuriro, ariko ubu twabonye ivuriro hafi. Umwana ararwara ukamwihutana kwa muganga, natwe ubwacu urugendo rwajyaga kwivuza rwari rurerure, ariko ivuriro ryaratwegereye twivuza nta kibazo. Yahinduye ubuzima bwiza kuko ndi kwivuza, ubundi nararwaraga nkamara n'icyumweru ntaragera kwa muganga, ariko ubu nivuza kare nkabasha gukira. Umudugudu yadufashije ibintu byinshi, habonetsemo guhura tukaganira tukumvikana, habonetsemo mu ntekerezo ubuhanga bwinshi tugenda twungurana, mbese piko yaradufashije cyane. Ariko kubera ko ibitekerezo iyo byahindutse n'umuntu hari ikintu yiyungura. Muganga warahindutse kuba ninjiye muri koperative, kubera ko namaze kugera muri koperative mbasha kubona amahugurwa abasha kumpa ubwenge bwo kuba nacuruza neza, noneho bitandukanye n'uko nacuruzaga. Kuko narajya muri koperative narahuzagurikaga, ntabwo nari nzi no gucuruza, sinabashaga kumenya ngo amafaranga nkoreye n'aya sindayakoresha gute. Yego, mbere y'uko nahuye na Masera nari mfite ubuzima bubi, nari umuntu uhora ababaye utagira urukundo, mbese navuga ko nk'umugome. Kuko nari ngize kuba naratawe n'umugabo, ngize kuba abana banjye babayeho nabi, ngize kuba nako gataro nkikorera polisi ikamfata ikabimena, naranze leta. Noneho nari mbayeho nabi kuko uburyo abana banjye baraburaraga, nkarara nibaze se ko ibintu byanjye babinyambuye ejo ndakura hehe igishoro. Noneho nza guhura na Masera. Mwe na Masera adushyira hamwe, turi abadamu b'ingeri zitandukanye, harimo abacuruzaga gataro, harimo abari indaya. Ubwo twese adushyira hamwe, rero amaze guhura nawe nibwo dutangiye amahugurwa. Ubwo yadushyize hamwe aratwigisha, aravuga ati mugomba kuva muri ibi, ubuzima buragoye, ariko hari uburyo twakwishakamo igisubizo tukabivamo.
igihe tugitangira ngo tubivemo amahugurwa nayo baraje yo kabyara ariko aho ngiriye muri koperative nabashije kubona amahugurwa abasha kumfungura mu mutwe ubu bucuruzi ifite uburyo mbukora butandukanye nuko nabukoraga ubutahangira icyo mbasha kubona gitunga umuryango ikintu kiza kibaye kuko kizabaho maze kubona icyizere ikintu kiza kibaye uwo numva nzaba nzoba ndi umugore umushoramari mba numva kuba mpagaze imbere y'abantu narangaga kubonana n'abantu cyangwa kuvugana n'abantu nkaba mfite confidence nkuko mubimbwiye ndabashimiye kuba mumbonamo confidence kandi najye nyibonamo numva ni ikintu gikomeye cyane kinezeza umutima wanjye kuko byampaye kunezerwa bimpa kumva nisanzuye bimpa noneho kumva ko ntinyutse no kuvuga mu bantu ibibazo yababivunye umutima wawe ari kuwiteki mana yo mwijuru niyo yonyine yabisubiza birashoboka ko ufite ibibazo yababivunye umutima wawe ari kuwiteki mana yo mwijuru niyo yonyine yabisubiza ni byiza kubona abana b'Imana bateranye kandi bakundana.